Red Blue JD. Abantu bamwe bumva ko kugumana uko ya uko kumubira runganda. Abandi nabo bakavuga ko bikundira uko yabwaga nta mpamvu yo guhora barwana nubwo bagogosha. Burya hari impamvu ikomeye yatumye mu kurimwa k'umuntu habaye ibice bimwe na bimwe nko ku mutwe, mu maha, ku myanya myibarukiro, mu mazuru no mu matwi. Burya nawe waba ugoye nuko akenshi tutabona. Uyu munsi muri weekend noze fashion yacu tuyibanda ku bwoya ubuza ku mubiri w'umuntu, ndetse turarebere hamwe ku miburo uburwayi bufata umuntu iyo yakwiye kugoya ku mubiri, tunabekere n'icyo wakora ngo ubikureho burundu. Njye wabigateguye kandi agiye kubikugezaho Didefi Muhoza n'uciye. Nk'uko tubikesha igitabo cyitwa Defense du Poil cyanditswe na Stephen Rose, umuhanga mu buzima bw'imyanya myibarukiro, umusexologue. Waba hari akamaro ko kwigumana ubwoya butandukanye? Akamaro ka mbere ngo ubwoya busukura umubiri wacu, kandi iyo tubugumanye buturinda kurwara imiburu ikurikirwa no kogosha bya hato na hato. Impumuro mbi cyangwa kunuka igikara ngo burya ntabwo bituruka ku bwoya butakuweho, ahubwo ngo iyo mpumuro mbi iva ku buryo abantu bamwe boga nabi cyangwa bakoga amasabune atarabukenewe. Mu gihe ufite isabune nziza ngo y'amazi, yaba shampoo cyangwa bendo munsi, cyangwa se indi antiseptike nziza yagenewe koga by'umwihariko, ukagira n'imibavu myiza n'amavuta meza yo kwisiga, ngo nta mpamvu yo kwibaza ku nzembe n'imikasi cyangwa se ibindi ibyo aribyo byose bishobora kugufasha gukuraho ubwoya, wibeshya ko ibyo bituma ugira umwuka mubi. Urubuga Dixissimo rugaragaza ko ubwoya ku mubiri bufite umumaro ukomeye cyane ku kuvana imyanda mu mubiri binyuriye mu byuya. Burya ubwoya butandukanye buturinda ubushyuhe bwinshi n'ubukonje bwinshi. Tudafite imisatsi ku mutwe ntabwo burya twakira ubukana bw'izuba, ibitsike, mazuru no mu matwi biturinda imikungugu n'indi myanda yatwibasira. Kutoga cyangwa koga nabi ku muntu utazi koga neza, kwiyogoshesha ntacyo byahindura ku mpumuro mbi agira. Ku bagabo ubwoya bukora imisemburo yitwa feromone, kandi ibyo kuba ikibazo ahubwo bibehereza abagore, bigatuma n'umwijima umugore ashobora gutandukanya umugabo we n'undi kubera icyuya umubiri we urekura gitandukanye n'icy'abandi bose. Kandi abahanga bemeza ko ibyo byongerera urukundo hagati yabo, byose biturutse kuri bwa bwoya bwo mu kwaha kwabo. Umuganga w'uruhu Dr. Philip Asuli atanga inama avuga ko mu gihe utabasha gukorera isuku ubwoya byaba byiza ubukuyeho. Ariko nanone hari uko umuntu yiyogoshesha cyangwa se agakuraho ubwo bwoya bikaba byatuma azana imiburu, cyane cyane turebye no mu bwanwa. Imiburu ni indwara ikunze kwibasira abagabo batari bake mu bwanwa, ndetse bamwe ugasanga baterwa ipfunwe nayo tutirengagije ko inaryana. Nyamara usanga byoroshye ko wayihindura ukoresheje uburyo karemano maze ugaca ukuri nayo. Abahanga mu by'ubumenyi bavuga ko imiburu ari indwara ikunze guterwa n'udukoko twa bakteri cyangwa se champignon dufata mu twenge dusohokamo ubwanwa n'udusohokeramo ibyuya. Usibye mu bwanwa rero n'ahandi ari hose hari ubwo ishobora kuhakura bikagutera imiburu. Reka turi muri rusange icyo wagakoze kugira ngo ubirwanye burundu. Imiburu cyangwa ibiheri biza nyuma yo kwiyogoshesha ni ikibazo gihangayikisha abantu bose muri rusange. Ikunze kuza nyuma y'iminsi mike umuntu yogoshwe cyangwa se yogoshesheje bwa bwanwa, umusatsi cyangwa se ubundi bwoya bwose buba ku mubiri. Gusa aho bikunze kuzahaza cyane ni abagabo mu bwanwa, dore ko urwo ku itama rudakomeye nk'urwo ku mutwe. Ibiheri byo mu bwanwa hari n'igihe biba binini bikazamo za mikorobe, bityo kubivura bikaba ingorabahizi. Hano twaguteguye rero ibyo ushobora gukora binyuranye wowe ubwawe, maze ugatandukana burundu no kugira ibiheri nyuma yo kwiyogoshesha imiburu ntizongere kugutesha umutwe ukundi. Icya mbere ni ukwifashisha vinegre ya pome. Iyi si vinegre isanzwe imwe isa n'amazi, ahubwo ni vinegar iba ijya gusa n'umuhondo, ikaba ikorwa muri pome. Iyi vinegre irwanya kubyimbirwa, ikanisha mikorobe zitera uburwayi aho umuntu yiyogoshesheje. Ubigenza gute rero? Wenda ikipamba muri iyi vinegre ya pome, noneho ugasigiriza buhoro buhoro aho ugushwe. Urabireka bikumiraho, nyuma ugakaraba n'amazi ashyushye, ukabikora byibuze inshuro eshatu ku munsi kugeza aho ugushwe amaze kumera neza. Gusa niba ufite uruhu rworohereye, wavangamo n'amazi. Tukiri ku mazi rero, ushobora gukandisha amazi akonje. Mu gihe wumva nyuma yo kwiyogoshesha uri kokerwa aho ugushwe, ubu buryo buzagufasha kutababara ndetse binakurinde kuzana imiburu. Ukaba utambara mu mazi akonje cyangwa se ubonye amazi ya barafu ukaba uri gukoresha, yambika ku gatambaro gakonje aho ugushwe nyuma y'iminota hagati y'icumi na cumi n'itanu, ubikoresha inshuro nyinshi ku munsi. Ibi bizagenda bigufasha kuba ya miburu itakugeraho.
ubundi buryo no kufasha ikinini cya aspirin n'ubusanzwe iki kinini cyakoreye kurwanya kubyemerwa no kuribwa kimwe no kugira umubiri iki kinini uragikoresha mu kurwanya imihoro rero uti kuti shyira ibinini bibiri mu bya aspirin muri garama 500 mu mazi yuzuye ikiyiko by'umwihariko byabyiswashije amazi y'akazuyazi bibura kwiyingiramo icyo gipfundo ugisige ahogoshwe ubwo rero nk'umunota 10 bimaze gukaraba amazi y'akazuyazi gusa niba ugira uruhu rworohereye ku buryo ubona uzakoresha ko bishobora kugutera ibibazo ubuki uzwiho kuvura indwara z'uruhu zinyuranye nk'ibishishi no kugira uruhu rwumagaye unarwanya indwara zinyuranye ziterwa na bakteri nabwo rero ubwo buryo bwagufasha kurwanya imibu usiga ubuki bw'umwimerere ahogoshwe butagira icyo na kimwe buvangiyemo ukabishyikiraho bikomeraho noneho ukaza koga amazi akonje ukabikora nka gatatu ku munsi kugeza igihe imibu ikiri kubera ubuki rero yawurute nayo ifite ingufu zo kurwanya bakteri si ibyo gusa kuko inarwanya kubyimbirwa no gututumba amazi mu mubiri uvanga ikiyiko kimwe cya yawurute hamwe n'ikiyiko cy'igice cy'ubuki ukabisiga ahogoshwe ukabishyiraho iminota 15 nyuma ukaza koga amazi ashyushye ukabikora kugera ku nshuro enye ku munsi ibi byose biragufasha kuba wakwirinda kuzana imihuru aho wogoshe ukorera ku mubiri cyangwa umusatsi amajyani yirabura avamo icyo bita tannic acid ikaba izwiho kurinda kubyimbirwa no gutukura ukoresha teabag mu maso ashyushye ikamaramo iminota 3 hanyuma ukayikuramo ugashyira ku kintu kimeze nk'agasahani noneho ugashyira muri firigo ikamaramo nk'iminota 10 uyikura muri firigo nyuma ukayigenda uyikubaho ushyira igihe cy'iminota 3 ukabikora kenshi ku munsi ibi biragufasha hari umunyu wa bicarbonate nawo ufite ubushobozi bwo kurinda kubyimbirwa bityo ugafasha umubiri koroha no koroherwa unafasha mu kurwanya kwishimagura bya hato na hato bishobora guterwa nk'uko bumaze gukura ubwoya ku mubiri uko bikorwa rero ushyira ikiyiko cyawo mu kirahuri cy'amazi ukavanga noneho wifashishije ipamba cyangwa se agatambaro ukorohereye ukagenda usiga aho gushwika wa 5 nyuma ukoga n'amazi akonje ukabikora kabiri ku munsi by'umwihariko ibi bifasha cyane ku mubiri izaho gushwe by'umwihariko ku myanya y'ibanga ushobora no kwifashisha kokombure kugira ngo urwanye imihuru kokombure ni nziza kuko ikungahaye kuri vitamin C na K si ibyo gusa kuko inifitemo amazi menshi ikanarinda kubyimbirwa ukatamo uduce duto duto dusengurutse ukadushyira muri firigo bikamara nk'iminota 30 noneho ukadukuramo ukagenda usiga wogoshwe bikamara nk'iminota 10 ushobora no kubikora mu bundi buryo katagura kokombure yose ariko wayihaze noneho uvange mu gihe litiro 50 z'amata ubisiye y'uruvange ushyire muri firigo urwo ruvange rumare nk'iminota 10 ukurimo ubisiga haje imiburu bimareho nanone nk'iminota 10 nyuma ukaraba amazi ashyushye ubikora nka kabiri ku munsi mu minsi ibiri ikurikirana ibi biragufasha ujya kubungabunga imiburu yose yagiye nk'uko twakubwiye amazi akonje rero n'amazi ashyushye afite umumaro gukanda n'amazi ashyushye bikunze gukorerwa mu nzu wo gushyiramo nabyo ni byiza kuko bifasha mu kwicisha mikorobe zishobora kugutera imiburu ushyira agatambaro mu mazi ashyushye noneho ukikandisha aho gushishijwe bikamara nk'iminota 5 ugenda wikanda cyangwa 10 ukabikora mu gihe cy'icyumweru ukimara kwiyogoshesha bikurinda kuzana imiburu umutobe ndimo nawo ufite umumaro ugakenyemo ibice bibiri noneho ukayikamurira mu gakombe runaka wifashishije ipamba ugiye usiga umutwe wawe ugushishijwe ukabireka gukomeraho noneho ukaza gukaraba nyuma n'amazi ashyushye ibi nabyo bishobora kuba byakurinda kurwara imiburu ubundi buryo bwo kwirinda no kwikiza imiburu ni ukwifashisha igikakarubamba umushongi wacyo uzwiho kurwanya indwara nyinshi zo ku ruhu aho ushobora gufata ikibabi cyacyo uwo mushongi ukawusiga ahogoshwe ukabirekeraho nk'iminota byibuze 3 ukabikora buri munsi ibi nabyo biragufasha ubusa nubwo ushobora kwifashisha ubwo buryo bwose butandukanye kugira ngo wirinde imiburu hari ibyo ugomba kuzirikana mbere yo kwigoshesha cyangwa kwigoshesha burya hari ibintu tutajya twitaho kandi by'ingenzi ni ibiki rero wagakoze mbere yo kogosha ngo ubanze ukarabe aho wogosha n'amazi ashyushye genzura niba icyo wogosheje gifite ubuziranenge niba ari urwembe ruba rirushya kuko akenshi inzembe zitari nshya nizo zikurura za mikorobe zikaba zagutera imiburu ukimara kogosha karaba amazi akonje aho wogoshwe aho bishoboka uhakoreshe imashini icomekwa ku muriro ariyo uyogosheje niba utifuza kumaraho cyane uwo wakoresha umukasi nyuma yo kogosha no gukaraba
ushobora kwisiga amavuta ibi nabyo bigenda bigufasha mu gihe wazanye imiburu rero ukongera kuyogoshesha itarakira ikindi ahaje imiburu uyishima cyangwa ngo uyikande kuko uri kuyogera bikugusha gukubita cyane ku buryo uruhu rubabara kuko ibi nabyo bishobora gukurura ya miburu si byiza rero kogosha buri munsi nenda aho kogosha abanze hamere byibuze rimwe mu cyumweru ku bwanwa cyangwa ubundi bwoya bwo ku mubiri mu kwanzura reka tuvuge ko mu buryo bwose tuvuze atari ngombwa kuwukoresha bwose icyarimwe ahubwo uhitamo kuhakomera ku buryo ushobora kuba uzakurinda maze ukarwana n'imiburu kugeza burundu icitse ku ruhu rwawe ikindi kandi ukamenya ko niba uruhu rwawe rworohereye cyane ni ukuvuga rwakwangizwa n'akantu gato ku buryo bworoshye ugomba gukoresha uburyo butabujijwe nk'uko twagiye tubikubwira ubu ni bumwe rero mu buryo ushobora kuba wakwifashisha ugacana burundu n'imiburu ushobora kuza mu bwanwa cyangwa ahandi hose ku mubiri hari uruhu ushobora kuba wogoshe ngira ngo twabonye ko iyi miburu iterwa na za mikorobe zishobora kwinjira mu ruhu cyane cyane ku bantu bafite uruhu rworohereye wajya kurwara imiburu cyangwa se utajyaga wumva umumaro w'ubwoya ku ruhu rwawe twizere ko wasobanukiwe fashion yo kureba ubusa nk'aho tuyisoreje igitwari kumwigira filime muhoza wikendi imaze irakomeje Red Blue JD